Shalom, shalom. D'abord, je vous remercie. Je suis Gabi Irene Kamanzi. Je suis venu wahamagawe guhimbaza no kuramya Imana biciye mu ndirimbo. Iyi video rero ni video igamije kugufasha wowe wifuza kuririmba neza kurushaho. Ndabizi ko ushobora kuba umaze imyaka n'imyaka uririmba cyangwa si igihe gito cyane ariko ukaba warateye intambwe ukaba waratangiye kuririmba witwa ko uri umuririmbyi. Nagira ngo rero ngufashe kugira ngo urusheho kuririmba neza. Si ukuvuga ko ari ko ibyo ngiye kukubwira ari ukukwigisha wapi ntago ndi tica ntago ndi umwigisha kuko inama mfite ni inama nkeya kandi bitewe n'igihe maze ndirimba cyangwa se n'igihe maze ndeba abandi ukuntu baririmba iyi video rero niyo kugufasha wowe wifuza kuririmba neza kurushaho. Ntabwo ari byinshi cyane nta nubwo ari na bike ariko ni ibintu by'ingenzi byagufasha kugira ngo urusheho kuririmba neza. Iyi video rero niyo ya mbere ngiye gutangiriraho ni video itari butinde cyane kandi ni video navuga ko ari intangiriro. Ni video itangirira cyangwa se ibanziriza izindi video nyinshi ziribuze zizagufasha kuririmba neza kurushaho. Ok, tugiye gutangira rero. Witegure, be ready kugira ngo bizagufashe urusheho kuririmba neza. Ya icyambe mbere na mbere kugira ngo uririmbe neza kurushaho ubanza ugomba kubanza kumenya ijwi ryawe nkuko bavuga mu Gifaransa iyo umuntu agiye gutangira business ahantu runaka arabanza akiga aho hantu nabo bantu bashobora kuguriza iyo produit cyangwa se ibiki mu Gifaransa baravuga ngo étude du milieu cyangwa étude du marché nawe rero ugomba gukora étude de ta voix cyangwa se kwiga ijwi ryawe. Ese wowe uri mu bantu iyo uririmbye gato gusa abantu ijwi rigera kure cyane cyangwa se uri mu bantu ukimara gutangira kuririmba abantu babanza bagategereza kubanza kugera ahantu kugira ngo ijwi rigereyo cyangwa se mbere yo kuririmba ugomba kubanza gufata umwuka cyane bibaho rwose. Hari abantu uko bameze nk'ubu hari umukobwa umwe twaririmbanaga ndabyibuka hari muri 2003-2004 aho nsengera muri yewe nsengera muri Restoration Church Kimisagara hari umukobwa we twamushiraga muri backup cyangwa se kuri microphone tukamushiraho yaririmbaga ijwi rya kabiri cyangwa se alto koko akunda kubivuga we yafataga micro gusa akaririmbira kuri micro kuko asanzwe afite ijwi rinini iwe yarasamaga gusa ijwi rikahita rigera kure noneho yashyiraho microphone bikaba ibindi ubwo reka mbabwire ukuntu umutekinisiye yabigenzaga yahitaga agabanya ijwi rye turi muri service cyangwa turi mu materaniro bagahita bagabanya ijwi rye kugira ngo ijwi rye ritaza kuba ryinshi rigasumba abandi. Rero nawe umenye uyu munsi ese wowe uri muri babandi uririmba gato ijwi rikagera kure cyane cyangwa se uri muri babandi mbere yo kugira ngo ijwi rigere kure agomba gufata umwuka cyane cyangwa se kugira ngo ijwi ryawe rigere kure umuntu ugomba to make some efforts cyangwa se ugomba gushyiramo imbaraga cyane ibyo bintu ugomba kubimenya bizagufasha kugira ngo ujye umenya ni gute ushobora kuri ya byose ni ukugira ngo urusheho kuririmba neza kurushaho kuko urumva nk'uwo mukobwa yahitaga yica harmoni cyangwa se akica uburyo nyine music cyangwa se indirimbo zigomba kugenda muri church ibyo ntabwo ari byiza umuntu agomba kugira discipline ibyo nabyo biri muri discipline y'ijwi ugomba kumenya ijwi ryawe uko rimeze banza wiga ijwi ryawe urimenye neza. Nk'ubu ngubu umuntu akubyukije mu gitondo atiririmba ese wowe ijwi ryawe rihita rijya abantu bumva ari muri salon uri mu cyumba bahita babyumva cyangwa se uri muri babandi uririmba utuje uretse ko nabyo si byiza umuntu agomba kumenya aho aririmbira kugira ngo
amenye kugira discipline nabwo ntugomba kuririmba cyane cyangwa se uririmbe buhoro cyane byombi nyine umuntu agomba kubalancing ijwi rye cyo ni cyabero ugomba gukora icyakabiri rero ugomba gukora byanze bikunze ugomba kumenya aho uririmba aho uririmbira ukisanzura nk'ubu ngubu umuntu akubyukije mu gitondo nk'uko nari mbivuze mu kanya uri muri shambu umuntu akaza kubwira ngo ndirimbi ngo wandirimbye akaririmbo sha ugatangira kuririmba aho ngaho uhita uririmbira n'ijwi ryawe risanzwe ukisanzura aho hano ni hehe ese ni iyihe ki niba nabivuga gutyo niba ari note niba ari ki niba ari gam simbizi ibyo ngibyo nababwiye ko nari teacher nago ndi music teacher wenda bizaza ariko uduke nzi muri theory ubishize muri pratique cyangwa muri pratico byagufasha cyane rero aho ngaho haba niho ujya wumva ngo do re mi cyangwa se i muri kiya i cyangwa d cyangwa c mu bantu bavuga icyongereza aho hose naho ngaho bimenye ese wowe iyo umuntu akubyukije akibyuka wowe uririmbira hehe mbese ni ugomba kumenya ni hehe uririmbira uririmba ukumva urisanzuye udashyizemo imbaraga cyane hari abantu yumva yisanzuye iyo aririmbiye hejuru cyane aleluya aleluya akumva niho yisanzuye hari n'undi yumva ari free iyo aririmbiye hasi aleluya ikintu kimwe nabonye njyewe mu myaka maze ndirimba abahungu nibo bakunda kuririmbira hasi ariko abakobwa bamwe baririmbira hejuru cyane cyangwa ukaririmbira ahantu hagati uwo ni njyewe bibyakabanga ni njyewe nkunda kuririmbira hagati muri mi sinzi uko bayita mu cyongereza so nawe umenya aho hantu nk'ubu ngubu njya numva abantu bavuga ngo njyewe ngo nkunda kuri ngo njyewe hanca ndi umuririmbyi kabisa wo muri dushe ugende umuririmbyi muri dushe ngo ngo sha ngo n'ahandi aho muri dushe nyine aho ngaho muri dushe iyo uri kuririmba uri wenyine nyine uba wumva ushaka kuririmba ahantu wisanzuye rero ahantu wisanzuye naho ngaho nyine niho hawe cyangwa se ukamenya ngo babita mu cyongereza ngo vocal range ese wowe urimbira muri hari umuntu akubwira ngo gewe iyo umbwiye ngo ntere cyane cyane aho ngaho aho mbivugiye mbivuga cyane cyane ku bantu batera indirimbo nawe rero nawe ni byiza kuko ni niho tugana ntabwo utangira kuririmba uvuga uti ngewe nzajya ndirimba muri backup cyangwa se nzajya mperekeza abandi no hari umunsi uzagera ahantu mu masengesho muri cellule cyangwa se muri famiye bakavuga ati ririmba uzaririmbira he niba wowe vocal range yawe ari hagati uzaririmbira hejuru uhita unanirwa uririmba indirimbo imwe bibe birangiye niba bakubwiye ngo uririmbe wowe ukaba ukunda kuririmbira ukumva uri free hasi umuntu akakubwira ngo uririmba ukaririmba ese ukaririmbira aho wumva utisanzuye bizakugora shuti yanjye niyo mpamvu ugomba kubimenya banza umenye ki yawe uririmbiraho ukumva uri free ukumva nta mbaraga ushizemo cyangwa ijwi ntabwo riri kuvunika aho niho hawe niho ugomba gukomeza kuririmbira kandi ntukomeze gushakisha ahandi uretse ko ntabwo ndi hano kubuza kuririmbira hejuru cyangwa hasi aho udasanzwe uririmba ariko mbere na mbere icya mbere banza umenye aho hantu hanyuma ibindi uvuye aho ngaho uzagenda umenyera no gutera indirimbo cyangwa se kuririmbira ahantu hasanzwe ni amakosa cyane kuririmbira ahantu wumva utisanzuye ntabwo bizasandinga neza abantu ntabwo bazishimira kumva ibyo uri kuririmba icyo ni icya kabiri tuvuye aho hantu ibyo bintu bibiri wabimenya noneho icya gatatu uburyo uririmba nshuti yanjye uririmba gute ese ijambo tuvuge nko imana uyiririmba gute umekinga shuwa yuko imana uko uyivuga ni nako uyiririmba ok wenda aho ngaho sinajya mu masaku kuko amasaku iyo ni iyindi dosiye ariko ndavuga just pronunciation cyangwa se pronunciation uburyo uvuga ijambo imana ni ko uriririmba cyangwa se imana ni nziza eske uko uko ushoboye kugira ngo uvuge ngo imana ni nziza mu ndirimbo yawe ibyo nabyo ni ikintu cya ngombwa cyane cy'iki indirimbo nayo nagiye mbibona ku bantu benshi cyane ndavuga ni ibyo ngomba kuzabivuga
iyo uri kuvuga ijambo navuze ijambo ry'ikinyarwanda reka nshaka ijambo ry'icyongereza I worship you okay nago turabongereza nanubwo turabanglophone cyangwa abanyamerika ariko mu gihe uririmbye icyongereza ukivuge neza mu gihe uririmbye igiswahili ukivuge neza mu gihe uririmbye ikigande ukiririmbye neza mu gihe uririmbye ugihe burayo cyangwa se igifaransa ubivuge neza ukora uko ushobora kuvuga uburyo uvuga ijambo tusubiye iwacu mu kinyarwanda reka mbahe nk'urugero Imana ni nziza Imana ni nziza Imana ni nziza ni nziza cyane Urumva ko ni Imana ni nziza Ugomba gukora uko ushoboye ijambo uko urivuga akabiri nako uririmba ijambo nturihindure ngo urihine gatoya uvuge ngo imana vuga imana niba ari nziza murumva aho ndi kugana kunyajwi inyajwi zawe uzivuga neza niba ari e uyivuga neza nk'uko ivugwa e cyo ni kintu cyangombwa cyane mu gihe uri kuririmba amagambo yose uvuze amagambo yose uririmbye ukora uko ushoboye uyavuge neza wigerageza kuyahina cyangwa se kuyakata kuyahina birashoboka mu ndirimbo ariko niba ari I uyivuge neza ni imana ni Imana ni uvuga ngo Imana ni urabugiye ahandi cyangwa se Imana ni nziza no ntabwo ari ni a Imana ni nziza yitwa yawe uvuga ngo yitwa yawe urumva uwo tugiye ahandi hano urumva ko nasanze ari ikintu kabisa cy'ingenzi cyane kugira ngo uririmbe neza kurushaho uyu munsi rero birarangiye uyu munsi wari umunsi wa mbere utangirira video nyinshi cyane nzajya nkugezaho kugira ngo mugire inama y'uburyo ushobora kuririmba neza kurushaho umuntu yakumva kumva wow ibintu ni byiza cyane biraryoshye rero ayo mategeko atatu nuyashyira mu bikorwa rwose nakubwira iki hari urwego rumwe uri buveho ukagera ku rundi rero wibuke rwose niba utarasubscribing kuri iyi YouTube channel yanjye usubscribing rwose hanyuma ukande kukazogera kugira ngo ubutaha nishyiraho indi video ikurikiyeho rwose uzabimenyeshwe kandi abizi neza ko bizagufasha wowe wifuza kuririmba neza kurushaho Imana iguhe umugisha urakoze cyane ciao.